Bite inshuti zanjye? Nizere ko mumeze neza nk'uko mpora mbibifuriza. Nitwa Christine Nyirahamana, iyi ni The Happy Blessed Family Rwanda. So video y'uyu munsi tugiye kuvugana uko ushobora kwapurika, dutangirire ku ishuri cyangwa se amashuri hano muri Canada. Ujya kuri ushaka ishuri first, cyangwa se mbere ya byose ikigo ushaka kwigaho, ukajya kuri website yabo ukareba admission yaho, minerval, cyangwa se noneho ugakiriya konti. Umaze gukiriya konti, uboherereza cyangwa se urabandikira ukababwira ko uri interested kwiga mu ishuri ryabo, mbega ukisobanura uwo uri we n'ishuri ushaka kwiga cyangwa se course ushaka gufata, noneho ukabasaba information zijyanye n'iyo course, amafaranga, amadolari bisaba, niba ushaka kuba muri campus cyangwa se mu kigo, byasaba angahe, ibintu byose, information zose z'ishuri baraziguha, noneho ukabasha kuba wasaba na formulaire bakayiguha, nayo ukapurika ukurikije course ushaka kwiga, cyangwa se niba ubona ko uzashobora kwirihira iryo shuri. Ubonye utabishoboye, ubonye umuntu ukwishingira, nabyo byaba ari byiza, ukareba amadolari bisaba kugira ngo ubashe kuba kuriha minerval yawe. Iyo birangiye rero nibwo ubasha, iyo bamaze kuguha iyo admission, lettre ya admission, niyo ujyana muri ambasade ya Canada, ukabasha kuba wasaba viza. Aho muri viza rero niho bagusaba nabwo ikindi kimenyetso cyerekana ko uzabasha kwitunga utaje kugora Canada. Uwo wakwishingiye ko azakurihira arongera akandika i lettre ivuga ko azakwishingira kukurihira inzu, azakwishingira mu byo kubaho. Iyo ugeze inaha ubasha gukora uri umunyeshuri, ariko hari amasaha bisaba kuba ufite y'ishuri kugira ngo ubashe kujya mu kazi, kugira ngo byose ubifatanye. Ubwo rero uwashaka izindi information yambwira muri commentaire. Nagiye mbereka amashuri menshi nashoboye kujyamo kubaza information. Ubwo sinzi murashaka kwiga iki? Niyo mpamvu ahenshi na henshi mbajyana mu ma magasin kugira ngo mbereke. Njye mba hano muri Calgary, Alberta, tuvuga Icyongereza ahanini, amashuri yaho yose ni ay'Icyongereza. Ubwo rero mbere y'uko wasaba ishuri, banza wige Icyongereza, niyo nama nabagira. Cyangwa se niba ushaka kwiga muri France, wajya muri za Quebec, Montreal, ndibaza na Gatineau bavuga France, naho wabanza ukiga France neza ku buryo uzabasha gukominika n'abantu bo muri ambasade, kuko utabasha gukominika nabo byakugora kugira ngo ukore interview nabo. Kandi iyo utakoze interview neza, urumva ko uba usa naho wiziritse. So nabagiraga inama rero, mufate umwanya mubanze mwige ururimi. Amazu arahenze muri iyi minsi, narabiberetse, ibiciro birahenze kabisa, ariko ibyo ntibyaguca intege. Waza ugashaka umu roommate cyangwa se umuntu mubana, nabyo nibyo bipfa guhenduka iyo uri umunyeshuri. Ubwo rero ngiyo video nababwiraga. Ubwo nzabashakira information zo kuza uje gukora. Ubwo muzambwira n'izindi video mwifuza ko nabakorera. Yari Christine Nyirahabimana. Bye guys.